Isi yacu ni umusaza w'imyaka miliyari 4.5. Muri iyo myaka yose, isi yagiye igira imihindagurikire myinshi cyane. Hari n'ibitekerezo byinshi byagiye bishyirwa ahagaragara bivuga ku hazaza h'isi. Ese iyi si yacu izaba imeze ite mu yindi myaka miliyari iri imbere? Ni ibihe bintu bishya bizaza bizaba byarabayeho? Ni ibihe bizaba byarazimiye, byaribagiranye, ubwo isi izaba yizihiza isabukuru yayo y'imyaka miliyari 5.5? Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze ku Ishuri Plus. Niba ari ubwa mbere wagize, ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share na comment. Umuntu ni mushya cyane ku isi ugereranyije n'imyaka isi imaze, kuko mwene muntu yayimazeho imyaka itarenga mu 200,000 gusa. Gusa ariko muri iki gihe gito isi yahindutsemo byinshi cyane, ari imihindagurikire kamere, yewe n'imihindagurikire ishingiye ku bikorwa bya muntu. Muri iyi myaka kandi umuntu yabashije no kugera ku yindi mibumbe nk'ukwezi. Mu myaka 16,000 ishize, Alasika yari ifatanye n'Uburusiya. Ni ukuvuga ko mbere y'iyo myaka umuntu yashoboraga kuva muri Amerika akajya mu Burusiya anyuze inzira y'ubutaka. Muri iyi myaka mike ingana gutya havutse imigabane ibiri. Reka noneho turebe ibigiye kuzabaho mu gihe kingana n'imyaka miliyari 1 iri imbere. Duhereye mu myaka 10,000 iri imbere, ikibazo cya mbere tuzahura nacyo ni ikibazo cy'umubare 10,000 ubwawo, kubera ko ingengabihe zose zo mu isi, zaba iz'ikoranabuhanga rikataje n'irisanzwe, zikoze mu buryo zigarukira mu mwaka w'9999. Icyo gihe rero nikigera, porogaramu zose zizahita zihagarara. Gusa ariko aka ni akabazo toto abantu bazahita bakemura, kuko ikizaba gisabwa gukorwa na update gusa cyangwa kuvugurura igenamiterere ry'izo porogaramu. Ikintu kizabaho mu myaka 10,000 ni uko ibintu by'amoko bizaba byararangiye. Abantu bazaba barivanze ku buryo nta mwera, nta mwirabura, nta w'uruhu rutukura cyangwa rw'umuhondo uzaba ukibaho. Abantu bose bazaba bafite ibara rimwe, abantu bose bazaba bareshya. Abantu bazaba bariho muri iki gihe, indimi tuvuga uyu munsi bazaba batazumva. 1% ry'indimi tuvuga ubu niryo rizaba risigayeho gusa. Tugeze noneho mu myaka 50,000 iri imbere. Icyo gihe hazatangira igihe cy'ubukonje bukaze. Icyo gihe amazi y'isumo rya Niagara azashira kubera gukama kw'ibiyaga biri hejuru yayo. Amazi y'iyo sumo yose aziroha mu kiyaga cya Erie, kandi ibiyaga byinshi byo muri Canada bizakama. Icyo gihe umunsi ntuzaba ukigizwe n'amasaha 24 gusa, hazaba hariyongereyeho isegonda rimwe. Ni ukuvuga ko umunsi uzaba ugizwe n'amasaha 24 n'isegonda rimwe. Mu myaka 100,000 iri imbere, inyenyeri zigaragara mu kirere zizaba zarahindutse, kuko zimwe zizaba zarashaje haraje izindi nshya, kandi izisanzwe zizaba nazo zaramizwe n'izo byegeranye. Muri iyo myaka 100,000 umuntu azaba atuye no kuri Mars. Kugeza mu myaka 250,000 iri imbere, ikirunga cya Loihi kiri munsi y'amazi y'ibirwa bya Hawaii kizazamuka maze ubutaka bwa Hawaii bwiyongere. Mu myaka 500,000 iri imbere, ibyago by'uko isi izagwirwa n'ikibuye cya kilometero 1 giturutse mu kirere biziyongeraho 99%. Icyakoze nanone ikoranabuhanga nirikomeza ku muvuduko ririho ubu ngubu, abantu bazabasha kwirinda icyo kibuye, bakiyobye kinyure hirya. Kugeza mu myaka 950,000 iri imbere, umwobo wa Meteor Crater watewe n'ihanuka ry'ikibuye mu kirere mu butayu bwa Arizona muri Amerika uzaba waramaze gusibangana. Mu myaka miliyoni iri imbere hazabaho iruka ry'ikirunga. Iryo ruka ry'ikirunga rizasohora umuriro n'ibyotsi bigera kuri kilometero kibe 3200. Ibi bizaba bijya gusa n'iturika ryabayeho mu myaka 70,000 ishize ryari rigiye gutuma abantu bazimira bagashira ku isi. Iryo ryari iruka ry'ikirunga cya Toba mu gihugu cya Indonesia. Muri icyo gihe hazabaho iturika ry'inyenyeri ryitwa Betelgeuse, ku buryo ingaruka z'iryo turika rizaba rimeze nk'izuba rya kabiri mu kirere cy'isi. Mu myaka miliyoni 2 iri imbere, Grand Canyon muri Arizona twavuzeho muri iyi videwo y'ubujyakuzimu, bitewe n'isuri y'umugezi wa Colorado. Izaguka kandi ibe ndende kurusha uko imeze ubu ngubu. Muri icyo gihe kandi abantu bazaba barageze ku yindi mibumbe myinshi, maze uko ibihe bigenda bishira n'uko batura ahantu hatandukanye kuri iyo mibumbe, bahinduka amasura n'imiterere. Mu myaka miliyoni 10 iri imbere, agace k'iburasirazuba bwa Afurika kazitandukanya nayo, kigire mu mazi y'inyanja y'Ubuhinde. Mu myaka miliyoni 50 iri imbere, kumwe mu mezi azenguruka umubumbe wa Mars kwitwa Phobos kuzagongana na Mars. Ibyo byago bizaba ari ibyago bikomeye cyane kuri Mars. Muri iki gihe kandi Afurika izaba irimo ifatana n'Uburayi. Ibi bizatuma inyanja ya Mediterane ikama burundu, kandi uko gusunikana k'ubutaka bwombi kuzatuma havuka imisozi imeze nk'iya Himalaya. Iyi misozi nayo twayikozeho video wareba hano ku Ishuri Plus. Mu myaka miliyoni 60 iri imbere, imisozi ya Rocky muri Canada izaba yaravuyeho, kuzaba hari ubutaka buringaniye. Naho mu myaka miliyoni 80 iri imbere, ibirwa bya Hawaii kongeraho bwa butaka nanone twavuze buziyongeraho, byose bizarengerwa n'amazi. Mu myaka miliyoni 100 iri imbere, isi izahura n'ibyago bikomeye cyane. Mu kirere hazaturuka ikibuye cya kilometero 10, ni ikibuye kingana na kimwe cyahitanye dinosaur zose zigashira. Iyo video nayo twarayikoze hano ku Ishuri Plus. Gusa ariko ibi byabaho gusa mu gihe abantu bo kuri icyo gihe baba badashoboye kuyobya icyo kibuye ngo kijye kugwa hirya y'isi. Muri iki gihe kandi impeta z'umubumbe wa Saturne zizashiraho. Kugeza mu myaka miliyoni 240, isi na sisiteme y'izuba yose bizaba bimaze kuzenguruka inshuro imwe yuzuye inzira y'amata. Ibi nabyo ni ibintu twasobanuye cyane muri video twakoze ku isanzure. Imyaka miliyoni 250 iri imbere, ubutaka bwose bw'isi buzongera bwihuze, bukore umugabane umwe munini, hamere nko mu gihe cya Paleozoïque. Ni umugabane uzaba uteye utya. Ibi bizakomeza kubaho gutya kugeza mu yindi myaka miliyoni 250, byongere bitandukane. Ubwo tuzaba tugeze mu myaka miliyoni 500. Erega nari nishyizemo, abazaba bariho icyo gihe nibo bazaba bageze muri iyo myaka nyine, naho twe tuzaba twaribagiranye. Mu myaka miliyoni 600 iri imbere, mu gikorwa cyo guhinduka umwobo wirabura kw'inyenyeri, hazabaho iturika rihambaye rizateza imirasire ya gamma ku mubumbe wacu w'isi. Iyo mirasire izateza ibibazo bikomeye hano ku isi, bizaba ari ibihombo bidahomborwa. Muri ibyo bihe iyi mirasire izashwanyaguza bikomeye akayunguruzo ka ozone. Ibyo bizatuma ibinyabuzima byinshi ku isi bihundagara, bipfe bishireho. Icyo gihe ukwezi kuzajya kure y'isi cyane, ku buryo igihe kuzajya kuba kuri imbere y'izuba ntawe uzajya ubasha kukubona. Muri icyo gihe, kubera kwa kwangirika gukomeye kwa ozone, izuba rizarushaho gukaza ubukana bwaryo, bizateza ibyago bikomeye cyane mu isi. Plaque z'isi zituma habaho imitingito ntizizongera kunyeganyega, kandi urugero rwa dioxyde de carbone ruzagabanuka cyane. Umumaro wa dioxyde de carbone twavuzeho muri video twakoze ku misozi ya Himalaya. Icyo gihe urumuri rw'izuba ntacyo ruzaba rukimarira ibimera, ari nayo mpamvu 99% y'ibimera byose bizatangira kuma bigashiraho. Mu myaka miliyoni 800 iri imbere, umwuka wa dioxyde de carbone uzashiraho burundu, maze bya binyabuzima byari bisigaye nabyo bishireho burundu. Icyo gihe hazasigara habaho ibinyabuzima bigizwe n'akaremangingo kamwe gusa. Mu myaka miliyaridi iri imbere, ubunini bw'izuba buziyongeraho 10%, rirusheho gutanga ubushyuhe bwinshi cyane. Icyo gihe ubushyuhe buringaniye ku isi buzagera kuri dogere Celsius 47, mu gihe kuri ubu butarengeje dogere Celsius 15. Kubera ubu bushyuhe, inyanja zose zizakama. Amazi azasigara mu duce tumwe na tumwe tuzaba turusha utundi gukonja, ari naho utunyabuzima duto cyane tuzaba dutuye hafi y'ayo mazi. Gahoro gahoro natwo tuzagenda dushiraho, maze uyu mubumbe wacu w'isi usigara umeze nka Mars y'ubu ngubu. Ngira iherezo riteye agahinda ry'isi. Gushimiye kubana nanjye, wakoze cyane. Gusa subscribe, like, share na comment ni ingirakamaro. Naho ubutaha.